Natwibera dore ngwino ngoye. Ngaho rero. Umva sinzoga zirahenda witonde. Wagira ibindi. Ngiye ndagutuka kujya kunywa inzoga mu nzu yanjye. Inzoga ndazigura zose ukajya kuntwarira umugabo. Kuzigura sizi waziguze. Umugabo sari muri iyi nzoga. Mba mfasha hasi mbabarira. Oya mwirwana cya. Umva. Uriya muhungu urata no mwishurira inzu. Niyo umwishurira inzu. Uzabaho gutese? Ntabwo ngase simbo kugira ngo urye. Iyo ndase yawe yakuzwa ni. Nakuzwa n'umugabo wawe nta kazi. Umva unkuyanga sinabura ko iki wawe. Ntagukunda. Niyo nafaha. Wavasa wajya hewe ndi wakwemera wambo kazi. Wowe uri mu biciro kurwana ni. Umva nawe witonde. Ntabwo turi kumwe tunezera. Angela inshuti yanjye witonde. None suri mu biciro kurwana ni. Wowe. Niwe ntabwo baragushisa ni kubagabo abandi. Ntabwo uzi kwinjira. Cyo waje witwaje uyu nguyu. Uretse tumunwa kuta na deri. Hanya deri byibuza ari nawe. Inzu wayivamo ariko nkanayi. Mva ngusaba iki. Egere nkwere. Mva ngusaba iki. Yes, reka nizere kumeze neza cyane ukomeye uri amahoro nta kibazo na kimwe ufite urukurikira BigTown TV umunsi ku munsi ndarubene yasa kuri kamera ndi kumwe na Kibro itonde cyane ngufitiye amakuru no munsi tugiye kuganira umukobwa yaramamagara arambwira uti hari abantu benshi bantesha umutwe ku mugabo wanje no munsi nshaka kubashyira hanze nshaka kukwereka ibyari byo mu kandi kanyuraza kureba uwo mukobwa uko ameze uko ateye n'umukobwa mwiza by the way umugabo uranga akamuca inyuma sinzi icyo abatekereza tugiye kuganira nawe atubwire uko gahunda zimeze atubwire imvano yazo sister bimeze bitese Sawa. Umeze neza? Imeze neza. Ko warakaye? Oya ntabwo narakaye ariko nibisanzwe. Uyo windakarira ntago ari njyaguhe muki. Nyine iyo umuntu wamuhemukiye ntago byahita byihuta kugira ngo byakire. Wenda ushaka kumbaza ko aka kanya ari bwo wenda iyo muri kimbabaje nkaba nakubwira ariko ntago nakorakariye wowe mfite uwo ndakariye. Ufite urakariye. Okay, bishobora no kuza kugenda neza reka nkanamusimbura nta birenda. Shabya bigoye. Yaseka nta kibazo se. Bigoye. Hanyuma rero wampamagaye urambwira uti ngiye mfite umutipe dukundana ndetse banambwiye ko mubana ariko hari abantu bajya banderanja bakantesha umutwe bashaka kuntwarira umugabo bimeze bite gahunda zimeze zite? Numuhungu turakundana ndamukunda. Mfite inshingano nyinshi kuri we. Nawe ari we wababara kuko uwo muhungu mfite inshingano hari ibyo mukorera mu buzima bwa buri munsi. Inzu yenda yishyura amafaranga yo gukoresha mu rugo kuko nta kazi afite ndabikora ariko ngiye nkaba mfite abakondi bakobwa ncumbikiye mu rugo abakobwa nibo bakunda kumpemukira abakobwa rero niyo mpamvu nabahamagaye ngo bwose mbitabaze uko ngiye rwose arampemukira pe kuko urabona nawe ufite umuntu ukora ibintu byose none ukaba ufite n'undi ufite mu rugo urera nk'umwana cyangwa se urera nk'umuntu udafite akazi ukabona yaguca inyuma yagiye ku muhungu mukundana ufite nawe inshingano kuri we nawe byakubabaza ari wowe niyo rero wampamagaye umbwira ko bari hafi n'undi ndagira ngo twinjire tureke tugeraho tukaganira nabo tukamenya uko gahunda bazikora wanasanga ari wo urangara ku mugabo bigatuma nigendera yasha wanasanga nta kayazaba Musabwiye niki ko barahanga ndabizi kuko akorwa na murumuna wanjye tuvindimo akorwa na murumuna wanjye tuvindimo yego okay twinjire tuze kureba uko gahunda zimeze none se umusore mumaze igihe kingana kimukundana tumaze igihe kinini cyane tumaze imyaka 7 imyaka 7 igihe gishize umwishyurira inzu n'ikingana imyaka 7 oya urumva nyine igihe akazi ke kahagaze kandi kujya mfasha gushingana kubera nyine nk'umuntu ukunda urumva nawe umuntu ukunda nta kintu utakora niyo mpamvu nyine afashe izo nshingano zo kugira ngo njye mwishyurira inzu kugira ngo atazahora n'ikibazo kuko ndamukunda nyuma rero umwana urera na murumuna wawe birimo asa gutwara umugabo cyane murumuna wanjye nta nubwo abizi ahubwo ibindi byose mba nabimuhisha nk'umwana urumva nyine nawe ndamurera we aracyari muto nyine ko akura nyine akaza icyo yigeze ukumva ko yagiye mu bibazo byanjye n'abakobwa b'abagabo ngabahungu ntago mbikunda niyo mpamvu nyine mba ntabimubwiye ariko nyine nawe yenda yabonamo ko nshaka gukundana nawe ariko ntabwo ngo bantwaye umugabo ntabyo abona ikintu gituma ugomeza rero umugabo inzu n'ibiki byose kandi ubona nyine afite imyitwarire mibi n'iki ku buryo utamureka ntabwo namureka ndamukunda uramukunda twikomere turamanuca aha yego turaca hano ubuze kuba nyereka ntago mbazi
Reba nyine ni karibu. Okay. Aha niho mwibera? Nawe twibera dore ngwino yo ngoyo. Ngaho rero. Ese ko mbona za nshikuza imisatsi ahururana amakamera bimeze mva sinzoga zirahenda witonde wagira ibindi Ngiye ndagutunga ukajya kunywa inzoga mu nzu yanjye. hakuye Inzoga nazigura zose ukajya kuntwarira umugabo. kuzigura sizi waziguze umugabo sari muri iyi nzoga jya witonda Ari mu nzoga naguze. Reka ndabona wahururanye na mikoro na kamera ntayihururana se. hasa ndekura suyajate we hasi anje nawe ujya undebera nkuyajate mba mfasha hasi mbabarira Oya mwirwana cyane. babarira Umva Jove umva nkubwire. Jove umva nkubwire cyane. Jove umva nkubwire. twaye umugabo si umugabo Umva Jove umva nkubwire. Jove umva nkubwire. uwo mugabo si Oya se none umva. Jove umva nkubwire. imisatsi si umwenda ndayigira ubururu ko byumva Siko bya serio. Umva Jove umva nkubwire. Jove umva nkubwire. Umva iyi nza kodesha amafaranga yanjye wowe. ariko iyi nza kodesha ingana n'iki nyirukana ariko mveho ndeye ko nzaba hanze dore kunyirukana Uriya muhungu urata n'umwishyurira inzu. niba umwishyurira inzu Uzabaho gute se? Azakumarira iki? urukundo uzika ari amafaranga Urukundo se rwaje. wundi wagukuye Jove reka tubikemure basi. Jove reka nkubwire. Amafaranga se cyane. Cara hariya tubipanga. ntawe undi ibintu by'agasuzuguro ntawe umva Umva Jove ihangane. Nagusuzugura singutunze. Ndagutunze mbere turi kugusuzugura. Umva tupanga. We n'imyenda wamenye kuguriya no gusakuza. Jove umva. Jove umva. Monde kuri. Cara hano. ubundi abanyamakuru abakuye Jove cara hano. nze mbonane nawe Umva nkubwire. urancumbikiye ngiki umva inzu nayiva muri mu bitaro kubyumva bare rimwe wabaze kabiri Umva Jove umva nkubwire. urukwasi umva imisatsi Jove nayikuraho Shawaretse shawaretse. Jove umva nkubwire. Anje waretse. Jove umva nkubwire. ubundi bakunde Umva nkubwire. Sinjye wazanye sinjye twazanye umva nkubwire. Nese bitanze kuri wowe. Umva Jove umva. asiwe wakire oya Mureke. Murekaze mwere. Jove reka nkubwire. Umva chere ngo twumve. Nabiguze wowe. Amafaranga yanjye. Umva Jove ngiro. Wese wabwira icyo nkora. Wakibwirwa n'icyo nkora. Icyo nkora ntabwo wakimenya. Ntabwo ngase simbo kugira ngo urye. Iyo ndase yawe yakuzwa ni. Yakuzwa n'umugo wawe. umva unkuyanga sinabura Ukora iki wowe? Singutunze. umuhungu arakubeshya akakurya amafaranga bobo Arayandi nyine kubera ko mukunda ariko singukunda rimwe kabiri uhita ugenda mutondo. ntagukunda niyo nava habumva Wavase wajya hewe ndi wakwemera ngo nta n'ikintu ugira. Arankunda cyane. wagukunda Ukunda gukoreye iki? Hari n'ikintu amafaranga yanjye. Amafaranga yanjye urwana n'iki asike genda na muhazi. Umva nkubwire Jove. Jove umva ntiwamamagaye nk'umuntu wubaha umva nkubwire. Jove mpamagaye nk'umuntu nyubaha. ubaha ibiki bundi yaguhuruje kujya wowe uri mu bikiri kurwana ni umva nawe witonde ntabwo twe turi kumwe tunezerewe anjye inshuti yanjye witonde none se uri mu bikiri kurwana ni umva twumvikane nawe Jove urata n'unyubaka umva inzu yawe isigaremo ibamo ndetse umva Jove. nawe udahari Uyiremo umva nta nzu ushobora kujya kubamo. we n'akazi ugira icyo ni icyawe Ngutungisha iki? Uyu niwe murumuna wawe. Ngutungisha iki? nawe uratinyuka ukavuga gutya Ngutungisha iki? Umva Jove.
ko nta mafaranga njya ngutungisha iki oya mugeza mugeza amafaranga ngira urantunze nose ni gutunga ucumbikira none kagucumbikiye kuncumbikira ndagucumbikiye uragakene wowe uri iki ko nta mafaranga ugira ushike umutsika neza mureke kugeza mureke wowe uratangiye kwihenura gutyo kandi agutunze umuntu arategera n'abandi akundi wanjye n'abandi batunze warabyemera akubundi nk'uyu bamubishiwe nawe bagukuyeho ubundi yesu ubwo uraburanye umuntu aragutunze ariko ngo ntacyo nakumariye yavuye yaburanye kamera yamaze nubwo nari mbizi ko yamaze nayimena iyo kamera wayimena se nawe bagukuramo ijisho iyi nayigura nk'ijisho harigura kamera bayigurishiwe k'imisatsi nayigira ntabwo ndagutunze amafaranga ngo tuyice nagura na 15 n'ijana urumva nayakuramo ntabwo ushaka kunkuramo amaso nkarebaho nagukuraho umutwe ko bayisereye Jove se Jove ko amagaye nk'umuntu tugiye gukemura ibibazo hari harimo kurwana Jove ugenda ari biza kwisanisha imbabazi umva hewe nguse imbabazi umuntu umva Jove ibaze nagusanya imbabazi umva nawe anje waje ukirange nta umva Jove umva nkubwire Jove umva twumva ariko twe ari mukuru wanjye cyane Jove reka umva Jove twumvikana utanyivangamo Jove ufite amagambo menshi ushaka kuturisha iyi nzu yayivamo gabanya amagambo wayishyura iki se wowe ukora iki kutitunze se wari yitutse n'umwambaro ndawo guha ureko ubundi uri wamukuye wengena gukubita bikaguha wagiye ugabanya amagambo kubiza gucumbikiwe Jove umva Jove umva uyu mukobwa afite amagambo menshi kawe niko nkazi uyu mukobwa afite amagambo menshi wase Jove umukobwa afite amagambo ndaje kumukurisha mu kanya nkwereke tuzi mana yanjye ubundi nkamwe mwese mba nawe mfite aho mbashyira nahita mbahajugunya wowe niwe ntabwo baragushisa ni ku bagabo abandi ntabwo uzi kwigira icyo waje witwaje uyu nguyu se abandi bafite amafaranga nk'iki wowe ubuze amafaranga muhereze nibwo bubatunga mwembi Jove kana n'ijana yaguha Jove basi mba namubariye nta n'ijana urukundo saba ufite urukundo wewe birwa bakurya ko atari wowe wenyine birwa bakurya udufaranga ndakangarukira ko ngiye umufitiye akamaro gakomeye usibye nawe abakubeshya nicyo utazi abakubeshya urukundo ndakubwiye ari wowe wana n'ikintu ufite ahunda nta n'ikintu nkundiye cy'amafaranga uretse umuntu wakuta na deri kandi deri byibuze ari nawe inzu wayivamo ariko nkanayisigaraho niba wishyurira ibaze akubundi wambuye imbere we segonda wacyure Jove basi ubare Jove umva basi Jove umva nkubwire nakubwiye ko uzagenda bayisigaramo Jove ugenda uzagera hisigaremo wamuretse akagenda Jove umva genda nkubwire we gusa wowe mureke mbasige ntabwo wanturisha umva sister wanjye we ntabwo nkuzi twumvikane ngaho mureke ntabwo nkuzi nanjye sister umva nkubwire oya ntari bimwe uri gushyigikira ndembere oya nta n'umwe nshyigikiye kuko njye nta n'ibyo nzi nta n'ubwo nzi ko muhuje umugabo si ubizi duhuje umugabo se uriya nta amuziho n'ibyo nari nzi ngaho twicarane tuganire duhuje umugabo ntabyo nari nzi igihe uriya ntahamuzi abamubeshya ngaho twicarane tuganire Jove mureke ubundi se gute twicira ibiganiro oya ntacyo namubwiye ko azagenda akayisigaramo oya Jove yamureke ahaha watuje oya njyewe ubundi mpora ntuje oya ntari mpora ntuje ariko Jove iyo ya ntazigira tuza Jove yashiti yanjye umva nkubwire se wampamagara nkagenda gutya ibibazo bidakemutse kandi wanyambaje oya ijyanye namwica uramuka afite umuntu nta kintu agira umuntu ntunze ubwo se uriya muntu nawe uronye ufite ikirambo ko guciritse kuriya uri umukobwa wa make nta kintu ufite uraciritse ukunda umuhungu ngira n'ishirira inzu ni yawe wayivamo nkayisigaramo Gordi wajya ureka ntabwo twe twicara ngaho kuki uvugira mu muryango nje nicaye Jove umva ngusaba ikintu umva ngusaba ikintu egereye nkwereke umva ngusaba ikintu umva ngusaba ikintu reka rero nkubwire Jove umva ngusaba ikintu yewe Jove umva ngusaba ikintu umva ngusaba ikintu Jove mbabarira umukobwa uciritse Jove mbabarira urabizi uva ahangaho tugenda varize zawe nako na biriya bishashi waguze 1000 ukomeze sinongeye kubona mu nzu yanjye Jove umva nkubwire Jove ibyo wapanze ntabwo mbizi sinkeneye kubimenya Jove uhita ugenda kiriya gishashi iyi nzu urayikodesha twumvikane utanga ahangahe ushobora kuyishyura ijana nkayikuba kabiri ntabwo iyi nzu ni 300 wowe nkayikuba kabiri njyewe wose ufite iki Jove uzi icyo nkora wowe se
ubona ngutunze nkakugaburira nkugura buri kimwe ubu ntabwo mfite akazi Jovi basi nyumva Jovi nakwabika nagomba na murumuna wanjye iyi myenda mbaye nagara murumuna wanjye cicucuwe namuguriye igera naguye murumuna wanjye imyenda nkayimugura mu mafaranga ajya mushanze kayambara Jovi mbabarira ani myenda kajyana n'umweto kagira kigwa kamyenda murumuna wanjye namuguriye uyu ngo namaraso yanjye nabimugura byose ko nakwica wowe Jovi mbabarira Jovi umva Jovi mbabarira uretse ko namubwiye kazansiga muri iyi nzu wayishira ikizi we uraciriritse we nta kintu ufite si ukuri yizi cyangwa ntabwo wiyizi ashobora kuba atireba we uzi ko nta mirwari zibaho umva ngenda akaze ngifite amafaranga wose ufite iki uraciriritse wowe ndamwishi we ntabwo wamwitwaza ngo bishoboke uraciriritse ufite siki agakobwa ka feke gusa agakobwa ka feke gaciriritse ka make umunyamakuru we nawe yizanishije ngo abone uko ansuzumye Jovi mva nkubwire basi umva ntabwo uyisoma Jovi mva nkubwire kumvikane imyenda murumuna wanjye ndakwambura utahe wambaye Jovi ratumva imyenda murumuna wanjye namuguriye mu mafaranga yanjye ndakwambura urakazi se ho gwakabwirwa n'cyane nkwishyura inzu naragutunze nk'ibyo kurya wamushanze nanagusukisha ubu suka urataha ufite igihe uruhara nateye ibihumbi 8 ngo yatsukishije we wabasha gusukisha mva Jovi ubwo usuko ndabukuramo uragenda ufite uruhara Jovi mva nkubwire wampamagaye ndakubaha mbabarira nanjye unyubaye ariko se nawe watuza ubere kamafuti ka fake mbabarira ndakwinginze biriya isuka ndabikora maragenda afite uruhara Jovi ikindi kandi ndakwirukana ugenda nava ari ufite gifite ishashi cyagishasha uguze igihumbi nicyo ndi bukwirukana ugenda ufite Jovi ni wampamagaye nkakwitaba mbega agakobwa uzi ko burya idebe riri mu busa ryirangira nta kintu ufite uri umukene nta nakana ko wibereyeho ahubwo urasakuje Jovi nkubwire icaranga mureke wawe umva ubona namuye nawe mukobwa we Jovi mva nkubwire Jovi ndebe nkangukumbikiye Jovi mva ndakuruta ko nawe urenge nawe ani cyakabiri cyanjye waje Jovi mva tuvugane nukigira mva Jovi nshuti yanjye Jovi mbabarira taha Jovi mbabarira wataha mbabarira ntiwampamagaye nkakubaha kwitaba inzu yanjye umukobwa ndamukubita Jovi mbabarira ibaze umukobwa bw'inzu yanjye ndakwirukana yana yashashe nta n'imbabazi ndi bukugirire Jovi kuri uyu munsi mwese ndabyemera ngo ubice bituze muzi mfite iki ku mufuka ufite iki se umuhungu ngewe nishirira inzu mwese udufaranga twa feke utwumva nasaguye udufaranga tw'amafuti nitwo wirirwa yirukankamo umuhungu arakubeshya aragukunda uriya azabeshya mwese kandi azangarukira Jovi mva nkubwire nshuti yanjye Jovi mbabarira utuze Jovi ya nshuti yanjye bibaye twese mufite mukirangize Jovi ya banire twese wampamagaye nkakwitaba sinaje sinakubashye yitabaje mbabarira ngaho ese wagabanyije amagambo nkawe uyu mukobwa afite umunwa mu buzima ninde uguhaye ijambo nkawe ninde uguhaye ijambo uzi inka ikamwa amajerekani n'amaritiro amajerekani ushaka gukama ariko imbwa bubwa iyo ugiye gukora ku gipa iyo gwagwe ikanda kurya imeze nka ntuzi Jovi mba nkubwire bakura museko ufite ikiwo bakuciye hari gatuza wowe se utababaje azi mfite iki ariko ufite iki nyine umuhungu aramushuka cyane muganire niyo ikibazo mufite mu gikemura ganire urumva njye narumbi ubwo nta kintu afite urumva njyewe umaze kwigira ararenzwe atarengwa se mva Jovi murumuna wa nanjye nawe uzarengwa ariko wowe ntacyo nagukuzaho amaraso yanjye ku nguyu we nanamwica mva Jovi njyewe mfite n'amafaranga ntanakwica mva Jovi twumvikane mva Jovi ndagusabye nkuko wazinye umunyamakuru ngamwumvire sibyo mbabarira wamuzane sinyizi gena nibyo narinzi mbabarira ndagusabye wampamagaye ndakubaha sibyo nanjye nyubaha aka kanya tuganire ndagusabye uri gutera itiko ufite iki ndagusabye uri kuburana n'iki ndagusabye umva ndagusabye genda uturishira nshuti yawe mwicare umva Jovi ndakwinginze nkuko wanzanye aha ngaha umpamagaye ufite ikibazo kanyitabaza nawe mbabarira kabisa unyumve sibyo
baranyumve tuganire n'ura mukobwa ibibazo tubikemure kuko n'undi ntashye tutabikemuye aricyo wamagariye ntacyo naba naje gukora mbabarira ndakwingenza kuko namusohora muri inzu mugasorokana azimfite afite umunwa mwihorere kandi nta kintu afite mbabarira abakobwa badafite shayi ikintu sha barasakuza mbabarira abakobwa badafite ikintu bagira umunwa muremure nk'ubwo uravuga ufite iki koko mu by'ukuri utabeshye akazi ariko ndagutunze icyo nkora cyose urakizi ushobora kumenya akazi wowe urampemba wowe ariko ntabwo mpemba urampemba Jove mbabarira reka nkubwire umuntu ntabwo ampemba umuntu ndamutunze imyenda yambaniye muri umuna wanjye nta myenda bafite yo kwambara n'inkweto ngira gutya muri umuntu wagenda kumusukisha ndagasukira bizakamara igihe kinini kazuye kunsakuriza none kugira ngo bikomeze igihe kinini nk'ikize nzabona wabaye umuntu basi ndakwinginze ariko afite umunwa ndakwinginze uko wanzanya nkakumva nyumva nanjye twicara tuganire nyumva afite amakosa yangoreye amakosa nubwo ashaka kwiyemera ari hejuru kandi nta kintu afite ndakwirukana pe ngo nyumva basi tuganire uri agakozi kanjye ahubwo kabi naba n'umukozi umuntu yanamuhemba akajya gukora ahandi akazi ubu se nkawe ninde wakwemera wajya hehe ngo ngure twicaye hano basi nambabazi zawe nkeneye ndakwirukana Jove ngo tuganire reka nawe iyo uza wenyine wari ko reka nceke reka nceke nta kintu nakubwira Jove kandi ubwo disi yakomana Jove ubona unsaba imbabazi wowe kuri bwicuze ngira nagusaba imbabazi umunsi uyu munsi uri bupfukame ariko sindagusaba imbabazi ntuzigire uzibona imbabazi zanjye ariko kugira ngo ngusaba imbabazi ngewe nanapfa kuko se wankoreye icyo urantunze njye ndakugaburira ndakwambikwa imyenda muri umuntu wanjye naguze ngusukisha ubwo budirede ndabikurusha ko ni byose n'amafaranga yanjye n'amafaranga yanjye ayo ngayo urimo gukinamo no kuyikinamo umaze guhagura byibye ako anje uri muri umuntu wanjye hari ikintu nigeze nkubwira njyewe nese ko ntabikubwiye nuko nta muntu nari mfite ariko barambangamira umva umuhungu aramushuka akamukuraho nk'uyinjajwe iyi njajwe ifite umunwa muremure ariko dore ntabwo afite umunwa nk'uwumva noneho ukuntu nkwanga none usigaye nkwanga nzaguha sida baragushuka akakurya udufaranga ngo nzaguha sida upfe wari wabona aho umukunga gukundira amafaranga we wabyemera mwese muragenda ariko ngasigara ariko ndamukunda uretse nkubwire ndarakubeshye nyine ndamukunda ariko ntaragenda igihe amafaranga yo nawe afite amafaranga nzayamuha uwo muha iki derise umva deri ntiyamuretse nawe vuba ngo arabakuretse uyamuhaza nyambike uyamuhaza ngaburi akwambike se ugura iki ahubwo ukajya ngo nawe ufite ujye kuyagura ahubwo wuyagura nde siko nabyo uzi nyine uyagura nde nari naracecetse ariko reka mubwize ukuri ayagura ndahubwo mumborizo yayagura kuko imyenda kwambarira muri umuntu wanjye kuko durede rwanjye yabigusikishijeho uyagura bihakane mva ngusabe basi nyine uyakoze icyo amafaranga umva uwakorera buri kimwe nzahora mutungura ko ndamukunda yes kuba arimo gukurikirana BigTown TV ngira ngo mwabibonye kabisa ni intambara itari yoroshye hagati y'abakobwa bombi garude meze neza shangiye murameze neza sibye uyu mukobwa uyu munsi waje wigize igufwa yigize umuntu wa danje ngarantora mu nzu azasanga umuntu ari kwinywera agashaka kumena icyo kunywa ariko soza amafaranga akigura afite akazi se ahubwo ngarantora uzi ko inzu yayisohokamo nkayisigaramo ese godi ko kimutwara umugabo umutwara umugabo ahubwo se duhuriye ku mugabo uyu nguyu se yamukurayo ariko umuntu uri wabona umuntu ugukundira amafaranga aramushuka ngaramukunda akamurya udufaranga nk'uko washuka umukobwa ukamurya udufaranga si urwo ni urukundo ni ukukubeshya wagize nawe ukaza ukishyiraho ngo nkundana nande wagukunda wowe yaba singwa urabona urababarira godi cyangwa biraguma gutya yabuzwa n'iki kumbabarira yabuzwa n'iki ko yayisohokamo rwose